Karyumva, hari ibintu nsigaye mbona by'amadini, nkabona amadini ararenganya abantu pe. Kuba baragukuye kunywa urumogi n'itabi, nicyo wita ko bakurenganyije? Wapi man, ntabwo ari ibyo ngibyo, kandi birababaje. N'ubundi iyo bagukuye ku rumogi n'itabi biba bigomba kukubabaza. Ese Karyungu, watuje nkakubwira? Ngaho mbwira, ariko wirinde kubinyuza muri aya magambo yawe ameze nk'isheni. Ubwo ushatse kumbwira kurasa ku ngingo? Nibyo rwose. Ugasanga umudamu agiye mu rusengero asutse imisatsi cyangwa ateka makeup, bagahita bamuca mu rusengero sha. Bakamuhagarika. Yego, aha ubwo se baba bamuhoye iki? Kubera ko yasutse agatera n'iyo makeup bitemewe, kandi biba ari icyaha. Karyungu, njye mba numva nta cyaha abakoze. Gute? None se Karyungu, wemera yuko imibiri yacu ari insengero z'Uwiteka? Yego rwose. Nese Karyungu, nimba urusengero rwanyu barutera irangi buri kwezi? Yego rwose, buri kwezi tuba tugomba kurutera irangi kugira ngo ruse neza. Umuturage nawe agakora uko ashoboye kugira ngo yite kuri wa mubiri w'Uwiteka, ubwo urusengero rw'Uwiteka, agatera twa makeup n'iyo misatsi, bagahita bamwirukana. Urumva atari icyaha ahubwo bo baba bakoze? Nawe aba ari kugira ngo akore uko ashoboye kugira ngo urusengero rw'Uwiteka rumere neza. Iraza kubitekereza, ariko urusengero n'umubiri biratandukanye. Kandi umubiri narwo ari urusengero rw'Uwiteka. Inama yobera amatagatifu, umugani wa padiri muri kiliziya. Iyo ngingo tuzayigarukaho. Icyo ni cyo bise kugutsinda icy'umutwe.